Igitsina Magic. Nagiye ngirwa inama n'abantu benshi. Implicit n'ababyeyi banje. Ukazirengaho. Sishobora. Nyese ubukeka ko ntazi gutandukanya ikibi n'ikizwa. Uko ngiye nakura ngahita avuga wowe. Wowe ushaka ndakizi. Kandi twanavuganye ni nabwo bwa mbere cyangwa bwa kabiri. Ubwo bigenza gute yabagabo bakomereye nabi gutyo. Ukareba wowe kamfasha ubona ko nge nshoboye kuba nakora. Ibyo byonyine birahagije. Umuntu ntago uzambwiye igisubizo nk'icyo ngicyo ngajye kuguhatiriza kugukoresha ibyo nabiguhatiza akabigukoresha kutabishaka. Umukobwa byemera. Nese ubwo nk'aho ngaho birwa babwira umuntu ngo ni mubi. Sibo ba mbere bajya kugukurikirana. Nese ajya kumenya ko urimo batagukurikiranye. Ibintu ushobora kuba byarakubabaje. Nta mwanya nabiho. Kimwe n'abavuga ko ngo ngo n'abanenga ikibuno cyawe nabo. Yo umva. Chita Magic. Reka ngusuhuze nguhe ikaze kuri Chita Magic. Weekend nziza, ibihe byiza wowe udukurikiye, hari benshi badukurikiye bari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda. Nizere ko weekend yatangiye fresh, nizere ko muri kwenjoyinga mu bice murimo by'isi, hari abantu badukurikiye bari muri Uganda, muri Tanzania, abantu bari muri Afrika hose, abantu bari Kenya, Nairobi, abantu bari mu Bujumbura, love from Burundi. Sibyo nate? Nibyo. N'abantu bari muri Amerika nkatwe. Cyangwa rimwe nari mu gyugeye. Njyayo mu nzozi. Abantu bari badukurikiye bari hanze y'u Rwanda, ubwo ndavuga abantu bari aho ngavuze Amerika, bari Burayi hose, mukomere kandi mukomeze mugire ibihe byiza. Twamwakiriye wa mukobwa, muri kumubona. Mukobwa wa Dumba, mushiki we, umugore we, umuhanzi we. Komeza. Niwe mukobwa utajya uvuga izina ryo ry'Ikinyarwanda. Nadi, bimeze bite? Cyita nari naguhisha. Nari naguhisha. Nakoje nti bimeze bite? Bimeze neza. Urashimira Imana. Ndashimira Imana kabisa. Ani se uyu muzuminga cyane kurura gatoya ku buryo baba bari kuyare. Ndasa n'imbogo. Ubuzima buragenda. Cyane fresh nari bikabisa. Cyane cyane. Byonyine kuba mpumeka amahoro njyewe numva nta cyo nzakira. Sindwaye mpumeka amahoro. Meze neza kabisa. Ibyo byonyine n'umuryango wanjye kumeze neza, inshuti, abavandimwe. Ibyo njye kuri njye wabibaye. N'umwana wawe arakomeye kandi buriya nibyo byanjye. Akazi umwana w'uruhinja. Wajya kumbuza isoko. Kubera iki mwihakana abana? Ntabwo nabyara umwana ngo mwihakane. Ni ukubuza isoko? Kumbuza isoko nyine. Irihe soko? Ubuse ni ingumirwa bavuga ko nabyariye iwacu bizakungura iki? Nese ubaye warabyariye iwanyu bigutwaye? Oya. Ntabwo ndabyara. Ngaho kugumirwa reka tube tubiretse. Navuze nti umukobwa wa Dumba, umugore we, umuhanzi managing, byinshi. Mbanze nkubaze kuri himself. Dumba Semitego Muzafaro. Ameze neza? Ameze neza kabisa. Uri kumushyira mu bihe byiza se? Byahatari. Se n'ubibona. Ibiceri byo mwarabimaze none yabuze uko ava mu Rwanda. Ntabwo natwe ari twebwe ni ibihe. Ibihe byagenze gute se? Ni ibihe bagize. Ariko yavuze ko ngo mu bantu batumye akiri mu Rwanda ngo ku rutonde runini harimo abakobwa. Nese niba akunda abakobwa bizire. Kandi umukobwa babana twese tuzi yitwa Nadia. Ni njye njyenyine? Buri muntu cyo kuje mu rugo usanga ari njye njyenyine uburiyo. Dumba iyo tukoze ikiganiro mu rugo ubuhari, keretse niba ukunda kumusura. Ukaba nyine uba hafi ye cyane. Yankunze kuba ndiyo cyane kuko ni nanjye ufite akazi kenshi kagoye. Agomba kutuma kuba turi kumwe, akunda kumfasha mu byo mba ndimo nyine, haba mu kubyina, haba mu kuririmba, aba ari kumfasha gukora practice. Mbega Dumba agufasha practice, agufasha kuko iki muvuze ngo umugore we nkabona uri ikanzu ugahita useka. I'm single. You are single? Single, not searching. Izo ngizo ni tekinike zanyu zo kuba single for a purpose. Twabonaga Natasha Ndahiro ku ruhande. Turagenda tubona n'abandi bakobwa. None ubu n'abandi bazaza.
Kasifira yawe ndabizi ntibyakunda. Kubera iki? Baje umwe ngo numuhungu. Oya. Je bingi je ni wowe bivuze. Eh. Sikariwe nabonye avuga ngameze nka Brian. Akura nka kwibwira. Ngo namu ngo nta mutipe ngo wapfa kumutereta ngo byorohe. Kubera iki? Kubera iki? Nese wowe biroroha. Byoroshye nyine. Ngambwira niba dumba byaramworoheye. Kugira gute? Kugira gute? Kukwiyegereza. Oya. Biroroshye. Nta kintu kigoye kiba kiri murega. Ehe. Yibipanitse biragupanika. Yibipanitse bigira gute? Nabyo biragupanikisha nyine. None. Nese ugabavuga ko uri umugore we, abavuga ko babishingira kuki? Cita. Ntabwo uzagendana n'umuntu kuva ku itariki ya mbere y'ukwezi. Buri musenda tujyana nda muri studio yasohoka tukajyana urumva. Babure kuvuga ko ndi umugore we. Yagiye Pegasus. Babivuga babifata uko bashaka. Yagiye ngo ni Pegasus. Muri Sunday Church. Ha Pegasus haba ni shooters haba shooters ngo niho kuno. Ni Blackstone haba he hose twa turi kumwe. Eh. None se why not abantu batavuga yuko ndi umugore kandi babona ko tuba turi kumwe igihe cyose. Ehe. Bajya bavuga ibyo bashaka. Ubona Wadu! Ntabwo bikubangamira se. Njewe? Eh. Bintwara iki? Ko rero. Nacyo bintwaye. Ugize imana yavuga avugwa ko yabonye umugabo. Nta kibazo. Nari so rega munabana mu nzi imwe. Kandi biradumba nawe wenda yabyivugira n'umuntu udakunda abakobwa cyane. Ndi kuvuga ko wenda ushobora kumurarura. Iriya nzu ni ya cyaze. Ariko hariya fifi nta haba na tonalite nta haba. Habura sa ngwa basange. Umunsi dukora ikiganiro twahamagaye tonalite afata moto arahadusanga na fifi nawe byagenzuka tonalite ndabate tumureke ndabyeye na fifi ntabwo haba fifi arahaza nta n'umuntu abatahari uretse wenda ni kesha cyane abakunze kuba ari hariye none sino bidi ejo bundi ba yarari rehearsals muzikorera mu cyumba umva wambabariye koko iby'ubugore tukabireka Ewa we sinzi impamvu ngize ubwoba. Nukagira ubwoba ibiteye ubwoba birahari. Rehearsals urumva ngo mu cyumba ngo urabizi ngo turi abavandimwe ngo nukuri ngo Anise ongera utwereke Nadia. Uyu mukobwa mu minsi yashize imyambarire yo namwe murayize. Aba muri kira. Cheers. Gang. Nyambarire ye ari kubyina ukuntu agaragara musanzwe mubizwa na basanzwe bamukurikira yitwa Nadia RW cyangwa Nadia official sibyo Nadia rwa ariko simbumva nawe muvuga izina rya ry'ikinyarwanda Byukusenge Nadia bibaye ubwa kabiri je singa ndakurivuga Byukusenge ni rya Brian eh yeah? Byukusenge Brian agateka oya niko yitwa je Byukusenge Esther agateka utabeshe Brian yitwa Byukusenge eh naga ari ubugire none rya zina mbaye proud yarye ndisanzuye yitwa Byukusenge n'uso kubera icyo dutari proud izina ryawe babanci intege ngo ni sonjye bereka ni imyambarire ubu uri kutubwira izina babanci intege ngo ni ry'abagabo bakangira umugabo busubwo ewe bakugira umugabo kandi se ubishoboye kandi ndu umukobwa ese ari umugabo tracking akuri ubaho arahari inde ndumbaza se mbona kuna kuzunguza kibona Nari mbizi kari ugiye kuruka. None se na Frank Joe ariko njya mbona iyo yabonye akanya haraga hashtag itwe ngo maze ndore. Ajya akora utuntu nyine turimo kubyina kuririmba mu rugo, eh? Sindamubona. Tumba wenda we bishoboka ariko. Eh, cyane. Ana kubonye uri kumwigana aririmba Mona Lisa. Kanyataza. Asinyura. None se, eh? Nadi umuziki bihagaze gute dancing bimeze gute utubwire no kumyambarire ntabwo nayivuyeho muri ibyo byose washaka ko mbanze iki urabanze imyambarire imyambarire rero mwabantu mwe ntinyi kintu bita kujya muri ni kashoni ni ni kashoni iki gufungwa nyine muri gereza oya handi babashyira ni muri kasho eh ni muri kasho ndahatinya niho habanziriza kujya muri gereza umva nzambara desha ariko ni ipanaro ntago ntago ari mini haramaguranye muri kubona se reka reka ubu ntago turi kuyabona byahinduye isura none se byagenze gute reka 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 burya hari akantu kaba ari kamwe konyine ugahita kakwereka ikintu ugahita kakwereka mbega uko ibintu byose bihagaze buri uriya mukobwa yatubereye urugero turi benshi ngenda avugisha ukuri sinjya mbeshya ubwo wamukundiye iki
Liliane se. Liliane uko cyo namukundiye ni kisi. Bega avugira ibintu byose aho ngaho ntahishukuri kwe. Ikintu cyose akivugira uko kiri kandi ni uko bagifite ku mutima nuko akivugira. Arundi se akagombye ko yaravuze ngo tinyukurusho we. Ahako wenda rero ajambo yakoreshejeho wenda n'iryo byarire bito. Hanyuma rero bwa mbere twagiranye ikiganiro ku itariki ya 7 kwezi kwa 7 2022 nibwo twa tugiranye ikiganiro uri wenyine bindi twe dusanye tubikora harimo Dumba kuri inshuro twakoranye ikiganiro wenyine abantu bakwakiriye gute shana muntu wanyakiriye nabi komente za zose zagiye zizaho zose narazisomye nta wantutse nta wambwiye nabi keretse umuntu umwe wavuze washyizeho ngo uko nteye niba ariko na mama wanjye ngateye ngo bimeze bite uko karandiye ariko nyine nta birenze tu nabo ngize mbitindaho nyine niki yashaka kuvuga se uribuka kuba waravugiye kuri kamera kutari isugi kwegora Nese ari birenze birimo Nese mubwire ngo ndi isugi wundi araza byemere ariko rero Nese araza byemere umukobwa ikintu ntafitiye proof nta mpamvu yo kubona navuga ngo ndemeza nyo cyo umukobwa uracyari kuzamuka ufite talent yo kubyina cita reka nkubaze kuba rero waza kuri kamera kavuga ko utari isugi nange ndumva ari ikibazo igihe turimo generation turimo ibyo turi kucamo buri munsi duhura nabyo uri kuza ntakuntu waza ngo ngire ngo uri isugi nzabyemere mani kandi isugi zirahari isugi zirahari ndumva ngo nta kintu cyakubabaje kurenza gutakaza ntacyo yahuzo bajye bavuga ibyo bashaka ngiye ndi iki none se niba ndi isugi nzabyimenyera niba ntari yo se none se kwisurakara kandi ari wowe wabivuze nyine kuri isugi wavuze kuri isugi umuntu aravuga ati no uyu muntu w'umukobwa uza kuvuga ibintu nk'ibi kuri kamera afite ikibazo bantu bima ndi isugi nta nubwo ndiyo none se Nadia bikwiriye kuba urubanza bashaka babigira urubanza ko ndi radio kuruburana none se nsobanurira kubera icyo uvuga uti muri iki gihe abakobwa biragoye kuba ukiri isugi reba imyambarire yaririho reba uburyo byibuza nyarukira gato nkaho uri kuvuga ngo za Pegasus cyangwa ugiye shooters ureba abana b'abakobwa bariyo ibyo baba bimereye niho bamburirwa ubusugi rero ushaka oya ntabwo muze ngo niho bamburirwa ubwo busugi nase ko ari uba wasotse wagiye kwamburwa ubusugi ariko abantu bafite ukuntu bafata ibintu byabo bakabishyira mu mutwe bakumva ko nimba umukobwa asotse yambaye gutya kamini kageze ahangaha n'iki n'iki bakahita bumva ngo yagiye mu bindi bintu kandi mu by'ukuri yagiye ku kuba yajya muri enjoy n'abashuti biwe barasote hanyuma nyuma yo kwenjoyinga nyuma yo kuva muri club nese ngiye ko njya muri club nkavamo ntawe ntabwo ndi kukubaza wowe ko ntabwo ngiye sinjye njya muri club ngunza ukuri oya tureke kuvuga iby'abandi tuvuge ibyacu rero reka nkubaze ikibi cy'uko umukobwa yajya muri club akanywa inzoga cyangwa se yaba akeneye imyotsi agatumura ikibazo ni iki ko umukobwa agiye mu birori akanywa itabi uko yambaye n'ese ubundi ikibazo kiri uretse ivuze iby'abantu baba batashaka urashaka kuvuga wowe ubitanze mu rugero rw'imitakarire y'ubusugi no ndi kukubwira uko abantu babifata nimba nsohotse nambaye ikanzu igeza sibyo ndasohotse ngiye wenda Pegasus kadufata urugero Pegasus ndasohotse ndi muri groupe yanjye yose harimo wenda turi nk'abakobwa babiri abahungu ni nk'abatanu cyangwa umunani nsohotse saa 12 ntashye saa 9 z'ijoro ntabwo aho nzaba ndi guca hose cyangwa bazaza baza bansanga muri iyo club wenda bandi b'abajama bazumva yuko izo saha ndi umwana w'umukobwa kuba ndi muri iyo club ndi kumara iki bazumva ko n'ubundi ni ka kazi nyine nta kindi ntabwo azaza nka nsange muri Pegasus saa 7 z'ijoro saa 8 yumve ko njye bazaza nimubwira ngo ndi isugi uzambwire ngazabyemera ko ndi isugi kandi izo saha nsanga muri club babumva ko narese muri club nta masugi ajya yinjiramo ibintu by'abantu nta wamenye nkuko n'imanzi zinjirayo imanzi zijyayo none se kubera icyo uvuga uti urubyiruko muri iki gihe urubyiruko rufite ubushyuhe nk'uko wa mukecuru yabivuze mu ndirimbo ya Bruce Melody na DJ Pius zifite ubushyuhe none se nyine zitagira ubushyuhe umwana aragira ku myaka 16 agatangira kunywa inzoga yanywa inzoga ibindi ntabwo azumva impanuro z'umubyeyi mbese ubwo ubushyuhe saa ngaho buhera se kunywa inzoga ariko 16 wemere kunywa inzoga oya ariko mu bwari bitakazimu sibyo
none se nadi nkawe ibyakubayeho tumuvuga uti kuva navuka uwanyambuye busugiye arampemukiye ari nayo mpamvu uvuga ko ubu ngubu ntabirenze bwatakaye ryari nakubwiye ko ndi isugi ndoje nakubwiye nti sindi isugi reka mbyimenye none se wabugutwaye yaguhombeje iki ya kireka ni baragutwaye mu bwongo nyine yaguhombeje iki ntacyo yampombeje yagutwaye mu mutwe ariko eh ntakibazo ntacyo yampombeje kunteye ubwoba eh ahandi honda cyari isugi ugahandi hasigaye ni hehe umba barahazi ntabyo kwirwa ngo tawamba bari utakonganisha imitwe erega cyaze gang iratwika meruka mufite indirimbo yitwa hoshi meruka ufite yewe wasohoye yitwa fire cyangwa umuriro irimo dance cyane cyane muri cyaze muzo meruka kubona muri gukora cyane cyane dance hall irimo ibintu byose kigano twakoze ubwa mbere uti ubonye abantu benshi bakubwira ko bagukunda ni naho wavugiye ko ari umuntu warumaze iminsi kwakunda abantu bahindura amazina kubwira ngo uri mubi kandi wajya kuri ugasanga DM muri Instagram bagomba kwakira ububi bwanjye ko nge ntago ndi muri no entertainment nje gucuruza mu bwiza none se muri comments wabonye abantu barabivuzeho iki cyo bwiza bwawe narabasubije barabyakira niba ndi mwiza kuri ngewe kuri ngewe kanivugeho ndabibona ndi mwiza nuko ndi ndagushimira ushaka no guhaguruka ngo bereke se niyo nanahaguruka ariko nta kibazo uhaguruka oya uretse ndaza kubiyereka ariko none se uhagurutse wabije uko ndi birampagije cyo kuko abantu twese ntabwo dukunda kimwe ya buriya ni se tari kuriya batatureka nta kibazo wande uzabona ko ndi mwiza bro nubwo buryo ushaka kuzabikoramo se ngo umwemeze Oke, bita bundi sarus koko. Ndakuranga kwibwira. Jewe ubu bwanje nacyo bunwa icyo mpa nuko ngenda n'amaguru abiri, mfite amaboko abiri sindi kimuga sha. Icyo cyo kirahagije, ndanavuga sindi kiranye. Ese n'ukubera icyo benshi mu bahanzi cyane cyane iyo bakizamuka. Usanga babwirwa ko kiza bigoye ko zatera imbere cyangwa se akavuga ati hari ikintu mu buzima bwanjye muri bino bintu bya showbiz nigiyemo kuzamenya kwakira buri kintu cyose kikuje cyane cyane cya kindi kiri kontrole nibyo utekereza ntago 90% tuvuge nkoze video irebwe irebwe n'ibihumbi 200 ushobora kwemera ko muri abo 200 150 ashobora kuza akakuvuga nabi wabyemera ubaye uri umuntu rero utabyihanganira uri kumva ubaye uri umuntu utabyihanganira wahita uyivamo none se urayivamo why none se bazavuge nabi nzakora uri umuhanzi uri kuzamuka sibyo umaze gukora mu ndirimbo umaze kwerekana talent mu kubyina ubwoko bwose bw'imbyino cyane cyane ziri moderne uri umuntu ukeneye abafana uri umuntu ukeneye gutera imbere gake gake utariko wasanze bitoroshye wasanze harimo byinshi bisaba kwihangana harimo ibintu bigoye cyane ni nk'ibihe bintu bitatu bimaze kukuvugwaho cyangwa inkuru wumvishe zivugwa ku bahanzi bakizamuka urujye umuhanzi ashobora guhita acika intege icyambere ku muhanzi ukizamuka waba uzi kuririmba utazi kuririmba ntabwo uzabura kwakira ijambo ngo ntuzi kuririmba icyo kintu ni ikintu ugomba kwishyira mu mutwe bakubwiye ko utazi kuririmba umwe se babiri se ariko ntacyo bintwaye nzakomeza ndirimbe no uretse bakubwira ko utazi kuririmba icya kabiri uri mubi icyo kintu ku bahanzi ni ibintu bibiri nkubwiye ati rero ufite talent ushobora kubyina kuri stage ushobora kuririmba ariko uri mubi tari ku buranga bwawe biragoye ko buzasupporting umuziki wawe cyane icyo kintu cyo ewe sha uri umuntu utazi kwihangana wahita ubireka ugahita ubivamo icya gatatu sibura ni igikira igikundi cya bakunda kugenda ku kintu cya size size bavuga ngo iki oke ushobora kuba uri mwiza ariko uteye nabi nuko bavuga uri mwiza ariko imyenda akamba yose ntikubera kuko uteye nabi uteye mbega ikintu cya size bagikontaho nacyo sinababura kukivuga ikintu cya size cyane ubona nkanjye kanitangaho urugero
zira dance nkunda gukora nkora dance zo gutrekinga cyane zisaba iki okay zira dance tuzizigwa ko zishobora kuba zakorwa n'abakobwa bafite ikibuno banini ubona ko bafite nyine umubiri bros kugira ngo zemeze umunyarwanda uru nkanje none uru dodo ndabyemeye ndu uru dodo haguruka ariko turebe impamvu abanyarwanda shanda haguruka pe ndananutse no ndananutse kutaje kwikora description ane se yigira wahindu kuryo wamurewa ngaho hindukira ubwiye bandebe ni impindukira kabiraranwa hindukira turebe ane se tigarushirizaho zese reka sindi kose niko na oya garukirizaho nge ubwanje bashobora kunde bakavuga ati uyu mukobwa ntabyo ashoboye kuberako cyakibuno bashaka ntacyo mfite sibyo ariko ngewe ntabwo ibyo ngibyo njya mbyitaho reka ndagwata umuzigo mpaka uzemere bitangira wangeje ukazemera ariko iyo ucitse intege ubereka ko nyine ntabwo cya kintu kinyine mbega ibintu byose azaza bakubwira byose uzapfa kubyakira uko nguko biguca intege wapi ntabwo ubigeze ucika intege ukavuga uti bya bintu bitatu uvuze tuzi ukuntu mbere nababaraga n'umuntu ambwiraga nabi nkababara ariko ubu ngubu ariko nadumva nabonye yagusereje uhiturakara cyane urari iyo joke ajya azana nyine kandi dumba avuga utuntu two mu cyaro avuga utuntu ariko nyine umaje kubimenyera butaratakara kabona n'uruntu ubivuze mu bantu ejo yari twagiye muri parike sinzi akantu kamwe yakuvuzeho hahandi twasanze imbogo zizagendaga zisubira inyuma n'ibiki n'imvubu twenda gusohoka muri parike sinzi ibintu akingira ni seti sinzi ibintu anise nigeze nkwanga yari kubwira ko ngo nyine nta reka kubivuga nk'uko yabivuze hari sinzi ibintu dumba ariko yakubwiye mbona urababaye cyane wapi nta nibyo nari ndi kumva burane nibereye mu muziki wanjye ntabwo bishoboka kuva dumba anise ati niwe twari twicaranye gutya uku yarambaye wicaranye n'umusore ugashyiramo ekuteri anise ati ntavuga nicyo kibazo cye ntavuga ibaze rero ibyuki byose yari yicaye hari kwiye ari kumwe na Knowless se abayire ujye inyuma aricaye ikintu cyuki ntiyavugaga uzi yabonye Mutesi Jolly akazi katoroshye uzi yabonye ari yakuru atabwo tumutwe ariko navuga ari yakuru buriya ni wadzi yawe na ari yakuru aba yishimye cyane shaho hari undi muntu ubwo rero bishobora kuba hari undi muntu wowe utazi inde Bianca se reka nawe ni munanu nkanjya uri kuvuga Aisha se ntabwo twajya ugira ibanga kuko ntabwo Aisha nanditse ati se reka twikomereze uti mu gutangira umuntu ashyiramo imbaraga ugahura n'ibikugora ugahura n'ibyo byose ikindi wambwiye ubushize hanze ya kamera abakobwa bagitangira umuziki mugira abantu benshi babatereta bagamije kubaka ruswa y'igitsina kandi ngo benshi mu bahanzi barabyemera ejo hari umuhanzi numvise ari kuvugana umujinya avuga ati amaturu baturiye namumenye ikirushya shako wari iyo bayamuryanye ntabwo bayane none se mbwira ngo abahanzi bakizamuka ngo baribwe nyine ngo ba basambanywa n'abantu babemerera promosiyo abantu babemerera kuzabaha amafaranga abantu bemerera kuzaba supportinga urabona ngo abagabo barabatereta cyane urabona hano kuri na industry mu Rwanda iteye kugira ngo uzajye kubwira urugero wenda uri nk'umuproducer nkaze nkakubwira ati se ko mfite umuziki gutya n'utyo wamfashije kugira ngo ubashe kuba wasohoka hanze uri kumva byonyine kuza nkaza nkakore ukankorera ingoma byonyine nyine ukandikodinga ikintu kiwenda video nkazabyimenyera ariko byibuze hari ako kantu mfite gashaka gutuma nazamuka ari wowe gaturutseho akakureba ngo uzamiturusi biba abagabo akakubwira ngo biba wacita bibaho ariko nyine iyo uri mbese nk'umugabo yakubwiye ati uzaze nko kuri hoteli cyangwa kubira hano kuri lodge runaka uzaze dupange ibyo umuntu cyo n'umuntu akubwira ati ngiye nzagufasha muri buri kimwe cyose nkubere manager nurangiza mugapanga nk'umunsi uvuga ati wenda ngiye na cito ndaturahurira wenda kuri sheba hoya ngiye hano turi gukora ikiganiro ukaza
uje nyine mbega tuje guhura ngo tuvugane ku bya project ko tuzatangira n'iki n'iki ego ko wahagera ugati ni karibu ndi muri mu cyumba muri 1500 ngo kavuga ati buri ya niho yabagiye kwicaya n'iki n'iki kurenzeho ukomeze gukuza icyo ushaka kugira reka twumve rero ubuhamya bwo mukobwa byabaye nge nta muntu wanza nyo mikino eh a reka nkubwire na muntu wanza nzubwenge sibyo icyambere sindi underage ndi kwifatira umwanzuro nagiye ngirwa inama n'abantu benshi implicit n'ababyeyi banje ukazirengaho sishobora nyasubukeka ko ntazi gutandukanya kibi n'ikizuza uko ngiye nakura ngahita avuga eh wowe wowe ushaka ndakizi kandi twanavuganye nabwo bwa mbere cyangwa bwa kabiri ubwo bigenza gute yabagabo bakomereye nabi gutyo mfite uko mbyitwaramo ngiye oya uburyo bwitwaramo wagira ni inama aba abakiri bato kubera yuko ibi biganiro dukora nimba uziko kujya muri music bakakwakira ruswa y'igitsina we kuri we wumva bitakurimo uvugisha ukuri uvuga ati ese ntago wamfasha utanyatsiye ruswa y'igitsina ukareba wo kamfasha ubona ko nge nshoboye kuba nakora ibyo byonyine birahagije umuntu ntago uzambwiye igisubizo nk'icyo ngicyo ngajye kuguhatiriza kugukoresha ibyo nabiguhatiriza akabigukoresha utabishaka umukobwa byemera bikaba byamufasha eh bajye babyemera nyine bazabona ingaruka none sibwo si benshi se bagenda babikora barangiza ntibana bafashe nibyo ngibyo babemereye ese nimba bibaye ku muntu umwe babiri batatu we nkanje wenda mbazi bikaba nko kuri bagenzanje wenda umwe bari baba mbereye urugero riga he ntago ndi navuga ngo ngi oya hari ikintu kiba kikamera hari nabo bibaho aribwo bagitangira umuziki ugasanga ni igitambo kibaye gutanga ruswa y'igitsina amara no kuyitanga karangira havuyemo n'umwana umuntu ari nuwagenda akavuga ati ngenda naza muri coding akanabyemera sha mwana nabyumvikanye n'iki byose byararangiye ariko umva yazajya kugira indirimba akakuririmbisha nk'imbata kandi arayirikodinze neza ko mwimye iki kabisa ukajya kumukumva uri kuririmba nk'imbata asirijwe ni iryanjye kandi yamajije kwibukura byanarangiye se tu none se nani ukurije amagambo abasore n'abagabo bakuvuga ku mbuga nkoranyambaga asanze bimeze bite babayakuye ku mutima koko cyangwa babayakuye mu ntoki ariko eh bavuga kuri Nadia abenshi abenshi ntago babayakuye ku mutima hari ugushotora babayakuye mu ntoki batayipinga gusa hari ugushotora agira arebe uko uri bubyakire situation yibuze kujyamo buryo uri nyine uri bwa acting numara kubona icyo kintu nesubwo nkaho ngaho birwa babwira umuntu ngo ni mubi si bo bambere bajya kugukurikirana none sajya kumenya kuri mu batagukurikiranye cyeta ibintu ushaka byarakubabaje na mwanya nabi kimwe nabavuga ko ngo ngo nabanenga ikibuno cyawe nabo yo umva what Aba jangu mbakore monalisa. Umva nzakibyinisha. None se jone nabonye Brian ariko yerekana ku isimbi TV mu kiganiro. Yerekanye ikibuno aravuga ati ubuzima burashoboka mukoga rwose niba arakizana kuri kamera aracyambara yerekana ukuntu hano mu mpandu shyiramo amataye. Eh ababyambara nyine bazabyambara nyine nacyo nakambara kuko nzi uko nteye ndabishima. Iyo byahindutse se nabavuga ko noneho ngo bari kuvuga ko ntangiye kwisiga utuvuta kuko haje akantu asa nimba manager nyifatiye neza none se niba gufashe neza kubera cyumva ko bagukira kuri breba n'umugati kubera cyumva ko kwamba kubera cyumva ko kwambara ikibuno ari icyaha kuri wowe ntago ari icyaha mani tujye dushima uko imana yaduhaye fifi azabireke aya fifi nandwa yanacyambara n'uwapi Yoshe nago acyamba yose yabigiye kwiyubika. Nago yacyamba. None se kwambara ikibuno ku mukobwa bitwaye iki? Oya. Ako seka nkubaze. Ngiye kubaza ikibazo. Umbonye nteye neza namba icyo kibuno. Sibyo? Ndagukunze wenda suzi icyo ngiye kuri wowe nkundi icyo kibuno wenda ni abantu bakunda umuntu bitewe nibyo baba bamubonyeho. Sibyo se? Umbonye namba icyo kibuno. Ejo ni tujya turashyingiranwe wenda n'iki n'iki tujya kuryama n'iki n'iki n'ukora usange n'urubaho ubusuka wabyakira ute wasanga nyine nta kigenda eh urambwira ko umugabo wabo kimugumanye nge nzaga umukora uzankunda zankunde pe uko ndi nukuri ko imana biramangije
cyana nicyo nchinje imana nicyo nyinenga kuko ari benshi bifuza uko nganuko babibuze nicyo nenga abafana abafana icyo mbanenga icyambere kugushyingira dumba ese ibyo nibashake bajye bamukingirana mu gitondo na sasara ninjoro nakibaza dumba nubwo mubana ntabwo yabishobora urumva wapi rwose narisobanuye nararushye nera bintu bigeze narabahariye sibyo se eh warabahariye bivuze ngo wari umusanga ngo iyo shanari musanga nwe ndabese yagize nkuru zivugwa mama wawe abivugaho iki nibuzi umuntu buri mu buzima uzikwakira ikintu cyose haba kubivugwa atanabizi yuko byanamba niki byabyo niwaza ukambwira ibyo ushaka atabifitiye proof ntabwo yapfa kubyemera ariko nimbuza umuntu uzikwakira amagambo bega rubandu icyo bavuga nibyo batekereza mu bantu bose nziranye nabo ni mama wa kabiri ni dumba dumba burana bazikwakira ikintu kitwe iki icyo ari cyo cyose kije kimugana kandi amenya nuko akimenya reka twivugire kuri Miss Hopscan Lawia araho Nawe yaraho n'esho twa ejo bundi twa turi kumwe muri BD ya Fifi. Ya. Ameze neza kabisa. Mu kiganiro akoranye na Sabe ku isimbi bari kumwe Lawia yavuze ko ngo yaravuze ngo dumba ntiyava mu mugabo ni ikimara. Iyo manager wawe yaza mu kiganiro. Rawe yabivuga. Eh. Ngo ntiyava mu mugabo. Yavuze ko atava mu mugabo mu rusuka ka eh. Kuri njyewe ku giti cyanjye none se dumba yavuze ko ari ikimara ntabwo bikubabaza oya sinabikonta cyangwa mbitindeho kuri we afite uko abifata kuri gusa kuri njye mba numva nyine ndumva ari ishyano mwagosheje oya wahamba bari batansinyura barambwiye ati jukujya gusinyura dumba buri kiganiro arakireba kankaka ashobora kugakata sina nagenda na kuri none se yavuze ko ari ikimara ntabwo bikubabaza kuri nge ntabwo uvuga uti ariko rero ntahantu uvu kuri umuntu wese afite uko yiyumva nuko yiyakira riga nese kuri we niba yumva ko ari cyongeye kuri nge mba numva wapi kuri we niba yumva ari iki ntabwo ari cyo kuri nge mba numva ntabwo ari cyo biyo byanandiye byanamba we yavuze kuri ikimara birakubabaza ari ikimara yavuze ko ari ikimara birambabaza nese uyu murebye ubona hari umugabo wamuvamo eh cyane kwa mu mugabo urabona ikintu ngenderaho cyamwe cyatuma mvuga yuko yavamo umugabo riga bishatse yakuba ku rugo kandi rwakomera gute none se reka nkubaze ukeka ko ibi ngibi akora byo kuba yadusapotinga no kuzunguza ikibuno kuzunguza ikibuno biriya ni nk'aho waba ugiye mu yindi kategori si byose ikindi kintu hari abari mu kazi kara ni akazi riga hari abari mu kazi hanze y'akazi uzi ukuntu abari serious rahira nta makuru ufite ajya avuga agahita mucyumba ajya aryamisha abana arakubwira ati byuka ukore nta kwicara bro byuka ukore uza kenda z'ijoro aragukangura byuka ukore nava mu Rwanda asubiye muri Canada nicyo uzamukomburaho cyanjye bizambabaza cya mbere yanshishikariza gukora gukora cyane cya kabiri nawe wanyigishije kuba nakakira buri kimwe cyose ubundi mbere wambwiraga nabi nkahita nanarakara ukamva mvuga n'ikintu ntakora cyangwa ntakoze ni iki nkanarira bakubwira kuri isugi nabwo ukarakara bakubwira ko witonda nkabyishimira hanyuma muri cyaze gang bafite indirimbo nshya bakoreye Ivan Buravan ndetse ni mu gihe bayisohoye na yanga nabe yagiye bakoze indirimbo yo kubaha icyubahiro yo kubashimira ibyiza bakoze mbere yuko bitaba Imana by'umwihariko bayigenera umuryango bayigenera inshuti abavandimwe n'abafana muri rusange indirimbo yitwa tuzabakumbura ya Fifira ya na tonalite Rest in Peace Buravan and Yanga ni yingi muri kumva mugende muyirebe kuri Dumba TV ndayipininga muri comment section down hongaho hasi ubundi mugende mu supporting cheers nadi urabona ko amasaha yagiye rero nasaba kubutaha bosi
Eh. Bose avuga ati banguka kare. Eh yajya bikora kare. Hanyuma na dini cyo wabwira abantu bagukurikira kuri TikTok, kuri Instagram. Guys, maze iminsi nta postinga, ngi Mr. Inyorohera rindi mu mushiti wanje Bravan. Yo, sorry. Ego ariko ubu ngubu noneho banyitegura haba TikTok, haba Instagram, ndetse na YouTube banyitegure. None nta kwicara ngo ngiye gukora kandi ibyo nzanye nje gukora bifite imbaraga kuruta ibyahise. Ya buruko muzajya mubona ikintu gishya muzajya mubona mbega buruko muzajya mubona na posting ikintu gishya mujye menya ko harimo iki harimo agashya mbega nzajya mubona ikintu turi innovation sa nyine ewana ubu naje nje none na mikino ko haje kuri team kuri kuri cyaze gang nizere ko gahunda zigiye kurushaho kugenda neza cyane reka ngo shimire Nadia utatu zakora ikiganiro kirambuye ukwera ko gahunda wa wahageze uzindutse cyane ari nayo mpamvu dukoze ariko nako sampita ubwo nabangutse cyaze genge ndamumerera nabe mwakoze cyane mwakuri iki kiganiro ibihe byiza kuri mwe mudukurikiye weekend nziza naho uta atarenga ba miss wazu cheetah magic